abazajya muri icyo gihugu we bazaba bambaye imyenda yera babikiwe ikamba ry'izahabu umunsi umwe nzakigeramo hareruya nagushidikanya ijuru hari umunezero ntabwo umubabaro uba mu ijuru niringiye kuzinjiramo haleluya Mana ishimwe data wa twese nahabwa icyubahiro ndanezerewe cyane muririmbyi yuzuye umwuka bivuga neza haravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa aya makuru araryoha ubuzima budafite amakuru buba bupfuye ariko aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa nkunda kumva amakuru y'umurwa ngo uri kure ngo ahantu hatagera ibyago haleluya wambabariye uranshokoza uri kwa munshokoza nakurekura mana we erega sinakurekura namenye kuri se w'imigisha imana y'imuri ibihe erega sinakurekura sinakurekura mana we erega sinakurekura haleluya imana ishimwe amen erega imana yacu ifite byose nta kintu na kimwe busa ni umutunzi w'ibintu byose ifite byose mu maboko yacu ni umugabo ujya urambura ukuboko ntihagire uguhina ni umugabo ukinga ntihagire umuntu ukingura haleluya ni umugabo ukingura ntihagire umuntu ushobora gukinga ni igishyitsi ni igitangaza ni umugabo w'ibigango harihagije twaramubonye yakinze ngo ntacyo yabasha gukena yasundi byose umufite ntacyo wabasha gukena yasundi byose umufite ntacyo wabasha gukena ubagabo yasundi byose umufite ntacyo wabasha gukena murubyiruko vajiri Jehova nisi twarakubonye maboko yawe ni magari maboko yawe ni maremare ushoboye byose nta kintu na kimwe kikunanira uri umugabo w'ibigango joteme baba joteme dutangiye tugusuhuza kandi tukwifuriza amahoro ndetse n'imigisha biva ku Mana Data twese weho mukunzi wacu dukurikira aho uherereye hose dufashe umwanya kandi tukwifuriza kugubwa neza mu kazi kawe uri gukora uyu munsi birashoboka ko nta kazi waba ufite cyangwa ukaba uri kunyura mu buzima butakoroheye bibaho mu buzima ariko kandi nanone dufashe umwanya tukwifuriza guhura n'ukuboko kwiza kw'Imana kugira ngo ihindure amateka y'ubuzima bwawe urusheho kugenda umererwa neza njye wumva ndi Ngoboka Miriam Theo kuri kamera murahabona umutumirwa turagira ngo tumusabe atangire yibwira abadukurikiye kugira ngo twinjirane mu kiganiro neza mwamaze kumenya uwo muri kumwe. Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu amahoro y'Imana nabane namwe. Amen. Yewe tugiye kuganira amazina yanjye nitwa Mujawamariya Cecile ndi umumama iragaragara ni umubyeyi ndi nyina w'abahungu n'abakobwa. Uyu munsi tugiye kuganira Imana niduhana umugisha naturutse mu itorero rya Methodiste uyu munsi nifuje kubana namwe Imana iduhana umugisha. Sese umeze neza ndashima Imana. Muri no minsi rero Methodiste ni Methodiste Libre muri no minsi aba meto rwose bari gukora umurimo w'Imana kuri no sheni muri no minsi ndabona mufite ububyutse. Yego twariyemeje muririmbyi we yuzuye umwuka bivuga neza aravango nkwiriye gukora umurimo w'Yantumye yakiri ku manywa cyane ko bugiye kwira giye gutakibasha kubongira umuntu kubona uko akora nanjye niyo mpamvu nkwiriye gukora umurimo w'Yantumye yakiri ku manywa. Amen. Uhagurutse neza. Hagurutse neza ndumva nariyemeje. Urumva wariyemeje. Muririmbyi yaravuze ngo wabatinyutse ibyago byose uwo nguwo naza kurikira umwami Yesu. Nangije aravango nta cyamurekesha iyo migambi yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Imana ishimwe. Uretse tudafashwa tutarasenga manzi usengera kino kiganiro kugira ngo Imana ibane natwe. Imana ishobora byose umugabo w'ibigango
ivuga bikaba, yategeka bigakomera, irambura ukuboko ntihagire uguhina. Uko wahozeho kera n'uyu munsi ni kuri. Wahanitse ikirere udendeza inyanja, uri umukozi w'umuhanga. Tuvuge iki kuri umwami? Uri igitangaza, uri igiti cy'inganzamarumbo, uri ubwugamo bw'umugaru, isambu itagirumba. Twarakubonye, neza yawe ntawayirondora. Muririmbye yuzuye umwuka bivuga neza. Haravanga urukundo rwawe rusumba ukwezi ndetse rugasumba n'izuba. Harangije aravanga ndetse n'ikuzimu rujya rugerayo. Imana ishimwe. Isaha mwami kuri iki gicamunsi cy'uyu munsi turi imbere yawe, tugiye kuganira ibyawe mwami w'abami. Muririmbye yararirimbye aravuga ngo nta soni mfite keretse z'ibyaha byanjye. Arangije aravuga ngo nzajya nirata gusa uyu musaraba. Reka aka kanya mwami, iyi mitima yose iteze amatwi iri jambo, mwami w'abami, ureke umugisha wawe ubabeho, kandi iri jambo mwami Imana rigira umumaro kuri buri muntu wese ugiye kuryumva. Rigira umumaro ku mukobwa uriteze amatwi, rigira umumaro ku musore uriteze amatwi, rigira umumaro ku mugabo n'umugore bariteze amatwi, kandi rigira umusaruro mwami w'abami. Urakoze, turagushimiye. Ngwino uhagararane natwe, imbaraga z'Imana zibane natwe, umwuka wera adutindeho cyane. Urakoze muvyeyi mwiza, twakubwira byinshi ariko turatuje, we ntutuze, mu izina rya Yesu, amen. Amen, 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 amen. Amen. Ndikumva rero ahantu hari ibihe byiza. Siko mise numva nakozura umwuka wera nkaririmba indirimbo 81 mu ndirimbo z'agakiza, iravuga ngo nkunda kumva katuyirebe tuyiririmbe. Umwuka wera nyongoreye akongoreye ngo turirimbe ngo nkunda kumva amakuru y'umwuka. Haleluya. Reka tumuririmbe. Nkunda kumva amakuru y'umurwa uri kuratagera ibyago, kandi umucyo n'umwana w'intama umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, niko mvuza impundu, haleluya, nzinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujyayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, niko mvuza impundu, haleluya, nzinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujyamo, umunsi umwe nzawinjiramo. Nta marira bamuru wo murwa, nta muru bayoni ntambara, nta n'indwara ishobora kubayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Haleluya, nuzuye ibyishimo, haleluya, nzinjira mu murwa, haleluya, ndi hafi kujyayo, umunsi umwe nzawinjiramo. Abazajya muri cyo bazaba bambaye imyenda yera, babikiwe ikamba ry'izahabu, umunsi umwe nzakigeramo. Haleluya, ntagushidikanya, mu ijuru hari umunezero, nta n'umubabaro uba mu ijuru, niringiye kuzinjiramo. Haleluya, ntagushidikanya, mu ijuru hari umunezero, ntabwo umubabaro uba mu ijuru, umunsi umwe nzakigeramo. Abazajya muri icyo gihugu bazaba bambaye imyenda yera, babikiwe ikamba ry'izahabu, umunsi umwe nzakigeramo. Haleluya, ntagushidikanya, mu ijuru hari umunezero, ntabwo umubabaro uba mu ijuru, niringiye kuzinjiramo. Haleluya,
Mana ishimwe. Uririmbyi wa yuzuye umwuka arabivuga neza ko bazajya muri icyo gihugu, ko bazaba bambaye imyenda ye. Imana ishimwe. Kandi arakomeza abivuga neza ngo abo ngabo ngo babikiwe ikamba ry'izahabu. Ntangije aravuga ngo umunsi umwe nzakigeraho. Imana ishimwe. Icyampa nawe ukambara iyo myenda yera, ariyo mirimo myiza yo gukiranuka, umunsi umwe tukazakigeramo. Data wa twese nahabwa icyubahiro. Ndanezerewe cyane. Uririmbyi wa yuzuye umwuka bivuga neza, aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa. Aya makuru araryoha, ubuzima budafite amakuru buba bupfuye. Ariko aravuga ngo nkunda kumva amakuru y'umurwa. Umurwa nkunda kumva amakuru y'umurwa, ngo uri kure ngo ahantu hatagera ibyago. Haleluya. Ngo muri icyo gihugu nta mubabaro ubamo, nta ndwara, nta za malariya, nta diyabete, na kanseri. Imana ishimwe. Ndafashijwe cyane muri icyo gihugu. Icyama nawe unteze amatwi ukamesa imyenda yawe, icyo gihugu tukazakibanamo. Imana yacu ishimwe. Haleluya. Amen. namanyikumbura nanjye namanyikumbura namanezero. Iyo ntekereje iki gihugu namanezero, nongera kumva izindi mbaraga, nongera kumva nashyiramo imbaraga zo kugira ngo ngikore. Uririmbyi wa yuzuye umwuka avuga ikintu gikomeye, aravuga ngo nkwiriye ukora umurimo w'iyantumye hakiri ku manywa. Uyu munsi numvaga ndibuze kukubaza indirimbo zigufasha, ariko numvisha ari nyinshi. Ni nyinshi cyane we, ntabwo nazivuga ngo nzirangize. Ni nyinshi cyane ntabwo nazivuga ngo nzirangize. Nakirirwa mbaririmbira umunsi wose ukira, hejuru nkakomeza. Numvisha ufite impano. Zirahari. Reka tunyarukire ku ijambo riri kugufasha muri no minsi. Ijambo riri kumfasha muri no minsi ifite umutwe uvuga ngo icyo ushaka ku Mana ukirindisha icyo yakubujije, icyo uyikeneyeho ukirindishe gukiranuka. Niwo mutwe w'amagambo mfite, wo tugiye kuganiraho. Icyo ushaka ku Mana ukirindishe gukiranuka, niwo mutwe w'amagambo tugiye kuganiraho. Imana iduhana umugisha. Katurisoma Tegeka kwa 2 tujye mu Gutegeka kwa 2 bice 28 duhere ku murongo wa mbere. Haravuze ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi, Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe, n'imyaka yo mu butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe n'uko imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikibo uvugiramo, uzagira umugisha mu majya no mu mazi. Amen. Ntabwo nakomeza gusoma no hepfo cyane, si ngombwa, nawe wenda urakomeza uhasome. Harimo imigisha yose izakuzaho nugira umwete wo kumvira Uwiteka. Niyo magambo mfite. Imana iduhana umugisha. Iki kintu maze iminsi ndi kugitekerezaho cyo kumvira Uwiteka. Abantu muri iyi minsi turi gushaka ineza y'Imana, kandi koko ineza y'Imana turayikwiye, kandi koko Imana ibyo yibwira kutugirira ntabwo ari ibibi, ni ibyiza. Ariko noneho nagize icyo kibazo kimeze gutya, natekereje ndavuga ngo umuntu ateze ikiganza arimo ashaka kwakira, kandi uwo muntu akaba hari ikintu agipfumbase. Uyu muntu uramutse ushaka kumuha agifite icyo kintu apfumbase mu kiganza, uyu muntu yakwakira ate? Biragoye kugira ngo uyu muntu yakire, kandi hari ikintu afite mu kiganza, bikaba bisaba kubanza kugira gute? Kurekura. Uyu muntu nawe tuganire,
ubu ni gute iyi mikoro ushaka kuyimpereza ngo nyakire muri aka kaboko, iyi mikoro y'inyegereza nayakira gute? ntabwo wayakira. Kiganza kiracyapfumbase ibindi bintu, iyi mikoro ntabwo nayakira kuko mu kiganza haracyarimo ibindi bintu, ariko mu kiganza ndacyapfumbase ibindi bintu. Uyu muntu yaraje aje kumpereza kandi nanjye ndashaka kwakira koko, ariko aje kumpereza harebye asanga mu kiganza cyanjye haracyarimo ibindi bintu ntararekura. Ariko noneho tuganire, noneho tuganire. Nindamuka iki kintu mpfumbase mu biganza maze kukirekura, ntabibonye narekuye mu biganza byanjye harimo iki? Nta kintu kirimo. Ubu noneho rero aho bigeze, umuntu wampereza nagira gute? Nakwakira. Haleluya. Noneho ndakiriye kuko hari ikindi kintu maze kugira gute? Kurekura. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, abo ngabo babishakisha gukora ibyiza badacogoye. Kandi n'ukuri kose twese turashaka ubwiza kandi turashaka n'icyubahiro, ariko ijambo ryarambwiye ngo tubishakishe gukora ibyiza tudacogoye. Imana ishimwe. Iyi Mana yacu izatugirira neza kandi umugambi wayo ni mwiza kuri twebwe. Ni se w'imigisha. Imana ishimwe. Ni se w'imigisha. Imana yimura ibihe. Imana ishimwe. Erega sinakurekura. Wambabari urancokoza, uri kwa muncokoza. Nakurekura Mana we, erega sinakurekura. Namenye kuri se w'imigisha, Imana yimura ibihe, erega sinakurekura. Sinakurekura Mana we, erega sinakurekura. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Data wa twese ni se w'imigisha. Amen. Ni Imana yimura ibihe. Amen. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo nzi ibyo nibwira kubagirira. Irabizi ibyo yibwira kutugirira. Ibyo yibwira. Yego. Kutugirira. Yego. Ngo ntabwo ari ibibwirwa. Ntabwo ari ibintu ibwirwa. Haleluya. Ndafashijwe. Ni ibintu yibwira. Yego. Biyirimo indani. Yibwira kugirira umukobwa unteze amatwi. Haleluya. Yibwira kugirira umubyeyi unteze amatwi akakanya. Yibwira kugirira umugabo n'umusore banteze amatwi. Ngo si ibi birata. Haleluya. Ngo ntabwo ari ibibi, ngahubwo ni ibintu byiza. Haleluya. Kandi turaririmbye ngo twamenye ko ari se w'imigisha. Ngo ni Imana yimura ibihe, ni Imana yimura imisozi itabimenye. Ntabwo twayirekura, ariko twari turi ku ijambo rivuga ngo nugira umwete wo kumva no kumvira ibyo gutegeka, ibintu gutegeka uyu munsi. Ntabwo rero n'uyu munsi. Imana ishimwe. Wa mubyeyi unteze amatwi, wa mugabo unteze amatwi, rubyiruko munteze amatwi, nimugira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo ibategeka. Ntabwo ari njyewe, ntabwo ari Cecile ubibategetse, ni ukumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo igutegeka uyu munsi. Ya migisha yose. Haleluya. Migisha yose izakuza ngo uzagirira umugisha mu mudugudu, uzahinga byere, icyo uzagerageza gukora cyose kizakubera cyiza. Haleluya. Ngo ariko nugira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo igutegeka uyu munsi. Erega Imana yacu ifite byose, nta kintu na kimwe busa. Ni umutunzi w'ibintu byose, ifite byose mu maboko yayo. Ni umugabo ujya urambura ukuboko ntihagire uguhina, ni umugabo ukinga ntihagire umuntu ukingura. Haleluya. Ni umugabo ukingura ntihagire umuntu ushobora gukinga. Ni igishyitsi, ni igitangaza, ni umugabo w'ibigango, harihagije twaramubonye. Iyo akinze nta muntu ushobora gukingura, ni ukuri kose. Kandi iyo akinguye ni ukuri kw'Imana, nta muntu ushobora gukinga. Ariko hariho kondisiyo ngo ni ukugira umwete
ntabwo ari umwete wo gushaka amafaranga. Aya mafaranga uzayabona ni ukuri kw'Imana, nayo turakeneye kandi ni meza, turayakeneye kandi tuzayabona, kuko ibyo yibwira kutugirira atari ibibi ahubwo ari byiza. Aya mafaranga tuzayabona, ibintu dukeneye tuzabibona, ibi byakuzengereje bizarangira. Ariko nugira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo, igutegeka uyu munsi, iyi migisha yose yo mu gakiza izakuzaho. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya. Nukuri ndafashijwe, ndanezerewe. Imana yacu izatugirira neza. Iyi Mana tuvuga twarayibonye, iyi Mana tuvuga irakora. Ni umugabo ujya ugera ahandi ibintu byanze, yarangiza kuhagera bikibwiriza. Ni umugabo yaherutse kubwira umukozi wayo ngo ye wa musozi we wiyita iki? Yabwiye Zerubabeli. Haleluya. Ukuri ndafashijwe. Iramubwira ngo mbese wa musozi we wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli. Imana ishimwe. Ni Imana ijya yimura imisozi, ni Imana itananiwe ibintu byakuzengereje, ni Imana ishobora byose, ni Imana ijya yitsa inzira zabuze zikaboneka. Ni umugabo w'ibigango, nuwahanitse ikirere akadendeza inyanja, nuvuga bikaba yategeka bigakomera. Imana ishimwe. Ariko kuri iki gicamunsi haravuze ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo, imigisha yose yo mu gakiza k'Imana nukuri kose izakuzaho. Wa mubyeyi unteze amatwi, nukuri urarushye nibyo. Wa musore unteze amatwi, mukobwa unteze amatwi, mugabo unteze amatwi, kwaka kanya birashoboka kurushye kandi ugowe nibyo koko ufite ibigeragezo, ariko gerageza. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mubanze mushaka ubwami bw'Imana. Haleluya. Ngo no gukiranuka kwayo, ibindi byose ni inshingano zayo. Imana ishimwe. Ni inshingano z'Imana kugira ngo itugirire neza, ni inshingano zayo. Umubyeyi n'umwana, ntabwo umwana yabwira umubyeyi ngo mama ndashonje. Umubyeyi azi neza ko agomba gushaka ibitunga umwana, azi neza kuko umwana ashonje. Imana ishimwe. Bityo rero ni Imana yacu. Haleluya. Izi byo yibwira kutugirira kandi nukuri kose izatugirira neza. Imana yacu ishimwe. Nawe byari bikuri imbere bimeze nk'imisozi, Imana ije kubyitsa, ariko nugira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo, igutegeka uyu munsi. Iyi migisha yose ukomeze usoma ugere hepfo yo mu gakiza k'Imana, nukuri kose izakuzaho. Imana yacu ishimwe. Ijambo ry'Imana ryaravuze ngo ndi byose kumfite, niko umuririmbyi yaririmbye ngo Yesu ni byose kumufite. Haleluya. Ngo ntacyo yabasha gukena. Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Mu bagabo Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Mu rubyiruko Yesu ni byose umufite, ntacyo wabasha gukena. Haleluya. Asante Baba. Nukuri ndafashijwe. Muririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo Yesu ni byose kumufite. Arakomeza araririmba, aravuga ngo nukuri ntutinya we gucogora. Ariko ntabwo nabura kukubwira ngo gerageza ugira umwete wo kumvira Uwiteka kandi witondere amategeko yayo, igutegeka uyu munsi. Imigisha yose yo mu gakiza k'Imana nukuri zakuzaho. Data naduhana umugisha. Amen. Haleluya. Ndafashijwe. Ndanezerewe. Hallelujah. Nawe wari unteze amatwi muri aka kanya, wifurije kumvira Uwiteka. Data wa twese afite byose mu maboko yayo. Twaririmbye ngo ni se w'imigisha, ngo ni Imana ije ibasha kwimura ibihe. Nukuri ntabwo twahirikura. Wa mubyeyi unteze amatwi, mukobwa unteze amatwi, mugira umwete wo kumvira Uwiteka. Ushaka ubwami bw'Imana cyane no gukiranuka, ibindi byose mu maboko y'Imana. Bagure beza barimo, mafaranga arimo, amazu meza arimo, ariko ijambo ry'Imana riravuga ngo nugira umwete wo kumvira Uwiteka, mugerageze mubanze ibibanzwa. Tubanze ibibanzwa, nitumara kubanza ibibanzwa, ibindi ni inshingano z'Imana. Nukuri kose Imana izatugirira neza. Imana yacu niduhana umugisha. Ndashoje nukuri kose. Haleluya. Abantu bari badukurikiye wenda bumvisha avuga ngo kure kuri ikintu ufite, ni ibiki bafite bitari gutuma bakira? Ibintu bafite bidatuma bakira ni byinshi cyane. Hari abantu bafite muri bo, hari ubusambanya, abantu bagipfumbase mu biganza. Ntabwo ushobora kwakira umugisha ugifite ibyo bintu pfumbase. Abantu baracyapfumbase ubusinzi, ntabwo ushobora kwakira ugifite. Imana ishimwe. Amen.
uragira uti ibi ni ibintu byatumaga batakira kandi Pawulo aravuze ngo njya gukora ibyiza ariko ibi bikananga imbere. Arangije avuga ngo si njyewe uba ukibikora ahubwo ni kamere imbamo. Hanyuma abantu ntitwabasengera Imana ikabirukanamo kamere. Reka tubasengera Imana ibirukanemo kamere. Muririmbyi ujye umfasha ujye uvuga ngo mwami ujye undindisha umwuka wawe, ariko hari ahantu agera akavuga ngo zanjye so wa mubi yanyandusha ngo nizizajya zishaka kubyuka uzajya uzirimbura uzice ngo nindangiza mpore nihariwe. Haleluya. Ngo nindangiza mpore nihariwe n'ibya Yesu. Ubwibona nibushaka kubyuka uburimbura ubwice, bwa busambanyi nibushaka kubyuka uburimbura ubwice, za zangano nizishaka kubyuka uzirimbura uzice, bwa bugome nibushaka kubyuka uburimbura ubwice, zanjye so wa mubi yanyandusha zazindi. Ashobora kuba yaba yarakwanduje ubusinzi akabukwanduza, ariko yakwanduza ubusambanyi, yakwanduza ubujura, yakwanduza ubwibone, yakwanduza ubuhehezi, kandi wari waraburetse, ariko akongera akabukwanduza, hajya yongera akakwanduza zanjye so. Hari abantu yongeye aranduza, ariko uyu muririmbyi abivuze neza, aravuga ngo zanjye so wambo yanyandura nizizajya zishaka kubyuka ubwira Imana ngo izirimbure izice, nurangiza uhore wiharirwe n'ibya Yesu. Imana ishimwe. Amen. Ndagira ngo tubasengere. Reka tubasengere Imana muri aka kanya. Reka dusenge. Umugabo w'ibigango, Imana ivuga ibyo ishoboye gukora. Jehova Jire, Jehova Nisi, twarakubona. Maboko yawe ni magari, maboko yawe ni maremare, ushoboye byose, nta kintu na kimwe kikunanira. Uri umugabo w'ibigango. Joteme baba, joteme, kuri iki gicamunsi ndavuze ngo yambe baba, yambe mubyeyi. Turakunezerewe kuri iki gicamunsi mwami w'abami. Ijambo ryawe riratubwiye ngo uzi ibyo wibwira kutugirira si bibi ni byiza, kandi urongera uratubwira ngo nitugira umwete wo kukumvira mwami w'abami, ngo no kwitondera amategeko yawe udutegeka uyu munsi. Iyi migisha yose iyo mugakiza izatuzaho, icyama umuntu wese unteze amatwi hakagira ishyaka, hakagira umwete wo kumvira Uwiteka no kwitondera amategeko yayo. Pawulo yavuze ikintu gikomeye, hereba ngo nyakugerageza gukora ibyiza, ariko najya kureba ngasanga byandenzeho. Unyemerera umuntu wese ntabwo yabyishoboza, umuntu wese unteze amatwi herega ntabwo yabyishoboza, ariko Pawulo avuga ikintu gikomeye ngo ashobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Bahereza imbaraga zo kurekura kugira ngo mwami babashe kwakira ibyiza. Turagushimiye, hereza umugisha buri muntu wese wari unteze amatwi kugirirwa neza n'imbabazi bimwomeho, kandi Uwiteka amaze gufata uyu mwanzuro, uyu muntu wari unteze amatwi nagirirwe neza n'Imana, nahabwa umugisha n'Imana. Byari bikomeye biri imbere ye bihindure kuba ibyoroshye, byari nk'imisozi bihindure kuba amataba, abona inzira atambuke. Bari babuze uko bagira, abo ngabo bose ubacira inzira, babuze uko bagenza. Imana yongere yigaragaze ku buzima bwabo bakimara gufata uyu mwanzuro. Ineza yawe mwami ibabeho cyane. Turagushimiye mubyeyi, twakubwira byinshi, ariko reka duturize imbere yawe, kandi Uwiteka tuwacecekere. Twakubwira byinshi ariko nibyo tutakubwiye, ubona ko bidukwiye baba, ubiduhane n'abera bose mu izina rya Yesu. Amen.